Yesi muraho neza abantu mukomeza kubana naje umunsi ku munsi ndabashimiye aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi yaba muri Amerika muri Canada muri Afrika hose abantu bose munkurikira umunsi ku munsi mwese ndabasuhuje muri rusange muri paine tu akarela makuru nakagaruka njyewe nitwa Robi Jacques. Tugiye kugaruka rero ku makuru arimo ari hiti hano hanze ku bijyanye n'inama yabereye muri mu Buhinde. Umuyobozi mukuru wa NGO umuryango udaharanira inyungu mu Buhinde inama yakoze ibyo yatangaje ubusabe yifuzaga kuri kwa team n'ibyo yifuzaga ko kwa team yamukorera cyangwa se yakorera abapioneers bose muri rusange. Ndetse ndagaruka no kubijyanye na GCV uburyo umuntu ahahamo akanagurishamo pilot wakaze muri rusange. Yesi tudatinze rero reka mbanze no mikira abantumye hanyuma ndagaruka dukomeza. Yesi muri Kigali healthcare babafitiye nanone imiti ishobora kubafasha kwivura indwara zitandura izo arizo zose haba harimo indwara ziterwa n'ingaruka zo kwikinisha izo ndwara rero hakaba harimo kurangiza vuba ku rushake kurwara umutwe udakira kanseri ya prostate indwara y'umugongo kugira intanga z'ibihuhwe kuba sometimes ibi ngibi bishobora no kuba byagutera kuba wabura urubyaro muri rusange biturutse ku kuba warikinishije cyane. So rero nyarukira kuri Kigali Healthcare wivuze hakiri kare utandukane n'izi ngaruka zishobora kukugeraho igihe icyo ari cyo cyose nawe zamaze kugeraho ngwino tukuvure n'uwo zitaragiraho nawe aze tumufashe kuba yabireka ndetse tumuhe n'imiti ishobora kumufasha mu kwirinda ingaruka zikaba zitazamugeraho. So rero abantu bashobora kuba bafite ikibazo kijyanye na n'indwara z'uruhu indwara zijyanye na nama asma sinezite imigongo idakira mwese Kigali Healthcare ibafitiye imiti ishobora kubafasha. Murabona ko hano hari ifoto iri imbere kuri screen zanyu igaragaza indwara z'uruhu uruhu ruriho amabara ufite umubiri udakeye nabo bafite product zagufasha ukabasha kuba wakongera ugasubirana akabiri gatemba itoto urwara igifu urwara urwara ama diabetes indwara iyo ari yo yose uzi itandura agana Kigali Healthcare hanyuma bahamagare kuri nomero 0784 90 15 38. Ndazisubiramo 0784 90 15 38. Ubwo abari hanze y'igihugu murabanzaho kode y'igihugu nk'ibisanzwe na kanyisaraba 250 hanyuma ugahita ushyiraho iyo nomero maze kukubwira. Yes rero tugaruka kuri Pi Network amakuru inkuru iri guturuka hariya mu gihugu cy'Ubuhinde nuko hari umuryango wa NGO uhagarariwe n'umugabo ukomeye cyane hano ku isi nawe uzi ibijyanye n'ubuzima n'ubundi kuko iyi NGO ikorera mu gihugu cy'Ubuhinde ishinzwe kwita ku bantu kuko uyu muryango witwa The Common People Well Health Foundation uvuga ngo ni umuryango udaharanira inyungu wita ku buzima bwa muntu muri rusange. So rero umuyobozi w'uyu muryango akaba yarasabye kandi anashishikariza kwa team kugerageza gufasha abantu bagifite struggling bagifite ibibazo bijyanye na KYC bijyanye na ibibazo bikomeje kugenda bigaragara muri za mainnet byose barimo barahurura barimo baratanga impuruza kuri kwa team kugira ngo igire ikifasha abanyamuryango ba Pine Network bakomeze kumayininga ibintu byabo bari safe ndetse ibafashe igaragaza agaciro ka Pine Network hakiri kare kugira ngo abantu bakomeze gukora ibintu biri safe bizeye yuko neza ibintu barimo barakora. Hanyuma uyu mugabo uhagarariye umuryango wa NGO mu Buhinde akaba yitwa Mr. Shibu George. Uyu mugabo ni umugabo nawe ukomeye cyane hari mu gihugu cy'Ubuhinde abajya bakurikira amakuru muramuzi. Hanyuma yandikiye iyi letere kwa team ayisaba kugira ngo itege amatwi ibibazo by'abapioneers muri rusange by'umwihariko ibijyanye na verification ya KYC. Iyi nama kandi nanone yabaye ku itariki 26 z'ukwa 8 2023 urumva n'ejo bundi nta gihe kinini gishizemo. Mba naratinze kubahereza aya makuru kugira ngo mbanze making sure ko ibintu ngiye kubabwira biri correct.
Ntago nahita mfata amakuru agisohoka ako kanya ngo mpite nyatangaza ntari na confirma ko ibintu ngiye kubabwira ari byo, kuko umunsi ku munsi ngenda mbashakira amakuru yizewe, mbashakira ibintu muri rusange byadufasha kwiteza imbere cyangwa se byadufasha gusobanukirwa neza uyu mushinga turimo, inzira turimo iyo ari yo ya nyayo n'icyo izatugezaho. Yes, nanone kandi uyu mugabo bita Mr. Shibu George uhagarariye NGO mu Buhinde yakomeje asaba kubisubizo bijyanye na KYC, kuri ako murabizi neza ko hari abantu bakomeje gustrugglinga basubmitinga KYC kuyisoza bikaba ikibazo. Yes, kuyisoza bikaba ikibazo, ni icyo kibazo mukunze kukigira namwe njya mbibona muri comment. Gasanga step ya 8 kuyisoza byaranze, hari nabaheze ku ya 7. Icyo ni ikibazo kiri komoni, kuko murabona ko nimba umuryango ukomeye nk'uyu nguyu ku isi wabisabye kuba team ko yabihindura, urumva ko ni ibintu biri komoni, ntago nta gikuba cyacitse, kuko kugeza ubu tutirengagije ko hari n'abatari babona KYC. By'umwihariko nange uri kubabwira ubu ngubu ntago ndabasha gukora KYC, ntago ndayemererwa. So urumva ko haracyari urugendo runini cyane rero, kuko hari abantu benshi batari babona KYC. Uyu mugabo Mr. Shibu George uhagarariye NGO nabyo yakomeje abikomozaho cyane, asaba kuwa team kugerageza kurangiza bino bibazo bikomeje kugenda bigaragara muri sosiyete muri rusange, kugira ngo umuntu wese aba ahari hose akomeze ari stable, yizeye neza ko ibintu arimo nyine abona ko nyine bifite icyerekezo. Kuko nimba hari abari gukora KYC wowe ukaba utarayikora byaranze, byanze bikunze nawe urahita wumva ko ushobora kuba uri mu bintu bidafite garanti already, urumva. So rero uyu mugabo Mr. Shibu George nawe yagoromeje agaragaza ko ari umupionia nawe amayininga, kuko urumva ko bino bintu bimaze gufata intera ko n'abayobozi bakuru nabo batangiye kujya bagerageza kutuvuganira ku rwego rw'isi ndetse nabo bamayininga muri rusange, urumva nabyo bimaze gufata intera. So rero yakomeza asaba mu mazina y'abapioniers bose n'abantu bose bakoresha Pi Network ku isi no ku migabane igiye itandukanye, yakomeza avuga mu izina ryabo cyangwa se asa nk'uvugira abapioniers bose, agaragaza ko hari imbogamizi ku bisubizo bya Pi Network ku bijyanye na KYC za Mainnet, ibijyanye n'uburyo izakoreshwa ihererekanwa mu bucuruzi. Urumva ko izo ni imbogamizi zigiye zihari ku mpande zombi, ku rwego rw'isi hose muri rusange, ntago ari ukuvuga ngo ni muri Afurika, ni mu Rwanda, ni mu Burundi cyangwa ni hehe. Impamvu rero nyamukuru yatumye iyi nama iba, nawe aracyafite ikintu ashaka kubariza abapioniers muri rusange. Ese Pi Network will it be launched cyangwa ni scam nk'ibindi byose? Yarimo aravuga ati Pi Network uko biri kose ni umushinga uri serious. So rero ko bagirageza bakareka gukomeza gushyira ibintu mu bwiru bikaje hagaragara, hanyuma umupioniers wese ahari hano ku isi ahubwo bigiye bitandukanye akabasha kuba yakwa accessinga kuri Paize akazikoresha ibintu bigiye bitandukanye mu buzima bwa buri munsi. Yes, rero ibibazo muri rusange bijyanye n'ama KYC Mainnet biri muri rusange mu bapioniers bose ku isi. So nanone hanga ikibazo dukomeje kugenda twibaza ni ikijyanye na n'ivunjishwa cyangwa se agaciro kayo muri rusange kazemerwaho ku isi. Hanyuma aya makuru nayakuye muri groupe irimo abapioniers bakomeye cyane ku isi, harimo abayobozi bayo kuri WhatsApp, niho aya makuru nakomeje kugenda nyabonera, ni naho iyi letter nayisomeye, iretere NGO yandikiye kwa team iyisaba ibyo byose. Yes, rero nagira ngo mbibutse ko GCV yo ni vuba cyane izatangira gukoreshwa, ariko mwirinde kuko ntago ari buri muntu wese uzaba yemerewe gutranslatinga Pi azihereza undi muntu ku isoko runaka, kuko ibyo ngibyo nibiramuka bigeragejwe gukoreshwa n'umuntu uwo ari we wese ku ruhande uzamenye ko ari umusikama, ntuzamwizera. Ibyo ngibyo ugombye nabyo kuba ubizi. Umuntu wenyine uzaba yemerewe gukoresha muri translation za Pi coins ni umuvalidator, ni company izwi yabiherewe uburenganzira, ntago ari buri muntu ku giti cye uzajya kubwira ngo mpereza Pi nk'ibi ngibi. Agaciro kayo sura kazi ntakuzi, niyo mpamvu rero utagomba kumuha Pi zawe ngo aguhereze igicuruzwa runaka.
kuko ibyo byo bishobora kubaho cyane mu gihe bamaje kumenya ko future ya paye ari ikomeye cyane. Yes, kuko nimba kugeza ubu ngubu agaciro ka BTC imwe kari kuri miliyoni 26 already nago yamenya neza ka paye ko igihe kazaba kageze kuri miliyoni zirenga zingahe. Ntabwo azamenya igiciro cyayo igihe kizaba kiri stable ayo kizaba kigura. Niyo mpamvu hari igihe ushobora guhubukira guhita uvuga ngo umuntu arambiye ngo baze na paye nk'igicuruzwa runaka ukazimuha, ushobora kuzicuza inyuma. Yes, niyo mpamvu mbaburira mbahereza zino update kugira ngo dukomeze tuzi neza inzira turimo, dukomeze tuzi ibyo turimo koko nimba biri serious. Hanyuma ngabo barimo batubwira ngo n'abatarabona KYC mukomeze muyihangane muyitegereze, kuko ni ibibazo biri common. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni icyawe wenyine ngo ni byagenze gute, ni wowe se, hari ibyo utasabye, hari ibyo utaruzuza. No, it's a common problem. Kuko n'uyu mugabo Mr. Shibu George yakomeje nawe abigarukaho ko hari aba pioneers batari babona KYC n'abayibonye batari babasha kuyisoza. So urumva ko rero ni ikintu kiri common. Komeza ukomeze utegereze yo mining, keep mining, ubundi ukomeze wiringiye neza ko ibintu bizagenda neza. So amakuru rero kuri Ruby Jacques nakagaruka, reka ngusabe wowe utarakanda subscribe ikande, ukore share, usangize video, iyi video isangije inshuti zawe nazo sibashe kumenya aya makuru na umenye, kuko byanze bikunze hari abakiri mu rungabangabo, hari abantu bose baba bakeneye kumenya zino update muri rusange. So rero amakuru kuri Jacques, uri Ruby Jacques nakagaruka. Ciao ciao.